Munyana yarababaraga uko turi aho twese tukababarana nawe, ariko intimba ye yarayisobanukirwa kurusha buri muntu wese wari muri icyo cyumba. Amatsiko y'urwo rugamba rw'abaryama n'abaseka batigiza rwagenze yari menshi kuri twese, gusa kuri Munyana byazanaga intimba ku mutima. Ni urugamba atigeze abonesha amaso ye, ariko agahinda karwo yagasobanuriwe n'amatwi ye. Iyo uburibwe bwuzuye umutima bukwira hose mu mubiri, nk'uko amaraso ahakwira, umwijima umira urumuri, uwigenzaga agahekwa. Ibihe biba biri gukomera hamwe, umwana aba arira umubyeyi we ntiyumve, buri wese aba arira ye. Mu byago nk'ibyo ubucuti buba buri ku munzani, buri gupimwa n'umutima wihebye. Uba wuburira amaso ku misozi yose ugashaka gutabarwa kwawe ukakubura, ukareba isi uko ingana, ukareba abayituye, ukabona uyirimo wenyine. Abo wahaye kwizera kwawe ubu bategereje ngo amasezerano barahiriye kutazisanga uri wenyine bayashyire mu bikorwa, bakomeze kuba bizerwa mu maso yawe. Hari ubwo bategereza ukarambirwa, ugatangira kwibuka ibihe byiza mwagiranye. Icyo gihe ibiganza byanyu byari bifitanye, murwanira hamwe mugatsindira hamwe, mwatsindwa ntimusigane. Igisobanuro cy'ubushuti ukagisobanurira abandi, ukaba intiti muri iryo somo. Ibyo byose bihinduka umuyonga uri mu mwanya wuzuye kwiheba, uri wenyine. Amateka tuyakunda kuko ari amateka, nyamara agarutse hari ubwo tutayishimira. Ibihe byahise byuzuye amasomo, ariko abayasobanukirwa ni mbarwa. Iruhande rwanjye hari hicaye umusaza wambaye ingofero, ikositime nk'abandi, yari atuje ariko yuzuye amarira mu maso, afite agakoni gatoya. Nawe yari ateze amatwi inkuru ya Munyana, yari yuzuye amatsiko ndetse n'agahinda mu maso ye. Uwo musaza nabonaga ari uwa kera, nawe afite inkuru yasangiza buri wese. Amatwi yanjye aba ashakira inkuru nzaganira mu bihe biri imbere. Negereye uwo musaza ubwo Munyana yari ari mu karuhuko k'agahinda ke. Umusaza amubwira ko nitwa Ruzirampuhwe. Arandeba ntiyagira icyo avuga. Nakomeje kumubaza niba yambonera umwanya nkazamushakisha akansangiza byinshi yabonye muri ubu buzima. Ansaba kumureka agatuza, ahubwo nkaza kuganira nawe ari uko Munyana asoje kutubwira ibiremereye umutima we. Nubashye amagambo y'uwo musaza, nsubira mu byicaro byanjye, nkomeza kwandika buri jambo numvise ryavuzwe na Munyana. Munyana yagarutse aho twari turi kuganirira, avuye koza agahinda ku maso ye, ariko intimba yari ishyinguye mu mutima we. Wafata ku maso ngo utababara, ariko ntiwakora ku mutima ngo uwurinde ishavu. Wabuza amaboko gukora mu muriro, ariko ntiwabuza ibitekerezo gusubira inyuma muri ka gahinda. Wenda wahagarika guhumeka, gusa ntiwabuza umuyaga guhuha ukuzanira ibigoye ubuzima. Wabuza amaso kureba ibya none, ariko ntiwayibagiza amashusho yabonye kera, aba amashusho meza cyangwa amashusho mabi. Amateka aguma ari amateka, ntahinduka. Ukuri gushyinguye mu mateka n'Imana ishobora byose ntiyakunyeganyeza. Abasheshe akanguhe b'ubu ni indorerwamo z'ibihe byahise. Babonye izuba mbere y'uko turibona, bumvise byinshi tutarabona insoro, bacanye urumuri mbere y'uko tumenya igisobanuro cy'ubuzima. Bo bari bari muri ubwo buzima batureba none bari guhunyiza, ariko amaso yabo abitse amashusho arusha ayacu. Nubwo umusore yakwiruka agasigasa, ariko ntiyamuyobora inzira. Abadukuriye nibo cyizere cy'uko tuzakomeza kubaho. Nubwo isi yaba itugaraguza agati gute, bitazatubuza kubaho ndetse tugakomera. Uruhu rwabo ni isomo ry'uko natwe ibihe bizaza tujye twibuka abo twari bo mu bwiza butagira uko busa. Byose tukazasigasira ari amateka, ntawe wabisobanurira ngo abyumve. Intege zabo nkeya ni isomo ko tugishoboye, tugomba gukora tukazimara none ndetse haza none n'ahazaza, kuko iminsi uko igenda niko idusiga turi ibisenzegeri by'ibihe. Iminsi itwara byose nta kidusigira, kugeza no ku nzara z'amano yacu. Itwara imisatsi, igatwara amaso n'ibitsike, imbaraga zigasigara ari izo gufata agakoni, amaguru akaba atakiri ayo kugera mu murima, ijwi ryahanganaga na nyiramubande rikaba iryo kongorera. Umubiri mwiza unyerera twari dufite ukaba isomo ku bandi bagira bati: utazi umwanzi asiga umubiri. Amasura yacu yari inshuti z'abana, abana bakaduhungira kure. Iminsi ni iminsi, ibyayo ni amayobera, ntawahanganye nayo ngo ayitsinde. Amaso yacu twari tuyahanze ubwiza bw'umukecuru Munyana. Umusaza unyicaye iruhande yamurebaga ubudahumbya, nkabona urukundo rwinshi mu maso ye. Buri uko Munyana yitsaga imitima, nawe yarayitsaga. Munyana yarariraga akarira, nawe natangiye kugira amatsiko y'umusaza, gusa kuko yari yansabye kumuha umutuzo kugeza ubwo Munyana asoreje kuganira, intimba iri ku mutima, ntacyo nari mfite cyo gukora uretse gutegereza. Narishimye kuko nari nzi ko mbaye wa muhanga wicishije ibuye rimwe inyoni ebyiri. Munyana yaricaye yitsa imitima, umusaza nawe amuhanga amaso, nanjye ntega amatwi, akaboko kaguma gafashe ikaramu. Amatwi nyatega ijwi ryiza rya Munyana, ijwi rivuga rinaniwe, ririmo agahinda, ariko rikaguma ari ryiza, riryoheye amatwi yose yari aho. Aho nari nicaye nashimiye ibisekuru ndetse n'Imana y'i Rwanda, yo yakomeje kurinda Munyana kugeza ku munsi nk'uwo akaganira ibye. Ngo utaraganiriye na se ntamenya icyo sekuru yasize avuze. Impanuro z'abakera ziducanira urumuri umwijima wabaye mwinshi, zikaba akabando dukoresha mu nzira igoye irimo abantu buzuye amanyanga. Ariko nta kiba ubusizi bw'ahahise butarakivuze. Nubwo aha turi inyandiko za basogokuru ari ntazo, gusa akanwa kabo kavugaga ukuri kutagombera ibimenyetso ngo tuguhamye. Buri jambo baganiriye ni umusingi wacu turi ubu, ndetse n'abuzukuru babo bazabaho kera mu bihe bizaza. Ntitwasobanura buri ntambwe bateye badushakira amahoro, ariko tuzi byinshi ku masomo badusigiye, nubwo imitima yinangira tugahunga ibyacu bitugora, tukaba abacakara by'ibya bindi bidukenyura. Iby'amaso y'umubiri ntabibona, gusa igihe kizatwita ibigwari bitahagarariye neza umuco byasigiwe. Munyana yikije imitima arakomeza avuga ati: "Umutima wuzuye agahinda kaba kenshi kurusha amababi y'ibiti ndetse n'ay'ibyatsi nabonaga imbere yanjye. Sinari nitaye ku masazi ari gutumira ku myenda yanjye, ndetse n'impumuro y'amaraso yari iri ku myenda yanjye sinayumvaga. Ahantu hose hari hari guhumura urupfu. Nkumva ijwi rya Kayigire rivugira kure rishaka ubufasha, ambwira ko adashaka gusiga Gakuru mwene nyina ari wenyine muri iyi si. Nategaga amatwi nkibwira ko ari we wagarutse, akaba ari imbere cyangwa inyuma yanjye, gusa nkumva ni nyiramubande ihamagara izina ryanjye ngo njye gutabara Kayigire. Amarira yanjye yari menshi, yabaye imvura ku byatsi byo muri icyo kibaya byari byarumye. Sinari nshaka kuva aho kubera ubwoba bwari bwuzuye roho yanjye. Ibibazo byarwaniye muri njye, nibaza aho ndahera iyo nkuru y'incamugongo nyibwira Gakuru. Nagumye aho ngaho numva izuba riri kurenga, ibitekerezo ntibyambereye inshuti, byanzaniye amajwi yose ya Kayigire uhereye umunsi nahuriye nawe. Umutima ukanshinja kuba ikigwari kitagira icyo kimaze, uwari kuntiza imbaraga nkasubiza ibihe inyuma, nkakosora buri kosa ryose mpereye ku ntangiriro, nkakuraho icyatumye mpinduka impumyi, nkiga imiti n'ibyayo nkabasha kuvura Kayigire. Nibutse uko yagize icyo amarira buri uko nari nkeneye ubufasha, ariko njyewe nkaba nananiwe kumugeza kuri mukuru we ngo amuvure amwiteho. Iminsi yanjye yahoraga ari umukara, n'ubundi sinabonaga ari uwo munsi wo wari mubi kurusha indi minsi yose. Impumuro y'urupfu yari hose mu kirere, ibisiga nabyo biba byambonye, bibona ko nuzuye amaraso, biteranira iyo mu kirere binoza inama yabyo, bingabaho igitero. Aho nari nicaye amaso yanjye yarongeye arangambanira, amatwi ye yarahugiye ku majwi ya Kayigire wari wamaze gusanga ibisekuru, amaguru yari yacitse intege ntabasha kwiruka. Niyo mba amaguru ya sarwaya sinari gusiga ibisiga bishaka kurya inyama yatukuye nk'iyo. Izuba ryarabuze ngo ni igicu kirimize, sinamenye ko ntewe n'igitero cy'ibiguruka. Natunguwe no kumva igisiga kidomye umunwa ku rutugu rwanjye, numvishe ari nk'umwambi wamashije ntiwahinguranye umubiri. Natangiye kumva ibisiga bisakuza mu majwi yabyo, ntumva icyo bivuga. Narahagurutse nirwanaho. Byari bizi ko ndi umupfu wumiye aho mu byatsi, bitungurwa no kumbona mpaguruka. Sinzi iyo byari byakuye inzara. Byarwaniye kurya, kandi imirambo yari yuzuye hose ku butaka bwacyo. Nahishe umutwe, ntega umugongo abariho ibisiga bisibanira kurya. Ikirimvi cy'amaraso cyari ku myenda nari nambaye nticyari gutuma ibisiga bindeka ngo ngende. Numvise urupfu runsanga, ndatuza, niha ibisiga. N'ubundi ubuzima nta musaruro bwari buri kumpa uretse uburibwe. Ishavu ryari ryuzuye umutima wanjye. Amarira nari nararize yari yaraciye inkangu mu nzira zanjye z'urupfu. Urupfu niyo nzira yonyine naboneragamo kuruhuka imibabaro nari ndimo. Numvaga gupfa ari byiza kandi mbishaka. Natangiye kumva ibisiga biri guhanuka kimwe ku kindi, binyituraho, bigacika intege. Nibajije ikibaye, nibaza uwo mutabazi aho aturutse. Ibisiga byananiwe guhangana n'imyambi, ibyarokotse biri kuguruka, bitsigira ibikomere mu mugongo. Nari nakomeje kuryama, numva uburibwe budasanzwe. Numva ibirenge biri kunsatira, nuko ndunamuka, kuko iyo mpumuro nari nyiza. Amarira yarongeye aravubuka nk'umugezi wo mu gihe cy'itumba, amaso aba isoko y'amarira. Kumva umwirongi uvugiye hafi yanjye umbwira uti: "Humura, ndahari mukunzi." Yari Ntwari nanone wari uje kuntabara ibisiga. Nabuze ubwatera intambwe ngo mwegere, mba nk'igiti, agahinda kanyegeka ku gahavu, nkomeza kurira mpagaze. Nawe yaje ansanga buhoro buhoro. Abagira amaso babona byinshi twe tutabona. Yaranyegereye, numva impumeko ye irimo agahinda kenshi. Yangeze iruhande, agahinda karemerera amaboko, sinabasha kuyarambura nk'uko nakundaga kubigenza. Numvaga kuba mu gituza cya Ntwari ari wo mutuzo gusa kuri uwo munsi. Ibintu byose byari byahindutse. Urupfu rwari rwanteye ubwoba. Buri muntu wese nakundaga ntiyabaga umurame. Urupfu ntirwemeraga ko ntindana nawe. Ibyishimo byose byanjye byashyirwagaho akadomo n'urupfu. Gusa icyanshenguraga umutima ni uko rwatwaye ab'ingenzi, rukansigira abanzi. Amarira yanjye yarari kugwa ku butaka, Ntwara mpagaze imbere, nawe ari kurira. Yazamuye ikiganza arampoza, nuko avuza umwironge, arambwira ati: "Amarira yawe ari guca intege intwari z'iwanyu. Ndakwinginze, ceceka." Narambuye amaboko hahandi nari nshaka uretse mu gituza cye. Ntwari yaranyegereye, yarazi ko mfite ibikomere mu mugongo natewe n'ibisiga. Arampobera, abikora atantoneka. Amatwi yanjye nyashyira ku gituza cye, numva uko umutima wuterana agahinda, ariko uri kumpumuriza. Ndamubwira nti: "Urakoze." Nari nzi ko atabyumvise amatwi y'umubiri, ariko ay'umutima yari ari kumva ibyo ndi kuvuga. Ibiganza by'abo dukunda ni umuti utasanga ahandi uretse ku maboko yabo gusa. Ibyo biganza biduha umutuzo igihe imitima yacu yabuze epfo na ruguru. Ibyo biganza nibyo biduhoza amarira mu gihe ku matama yacu hacitse inkangu zazanwe n'amarira yacu. Ibyo biganza nibyo bidufata akaboko isi iri kudusunikira hasi, amaguru atakibasha kwigenza. Ibyo biganza nibyo bituyobora twabuze inzira kandi tubona. Ibyo biganza nibyo bidutwaza imitwaro ibiremereye ibitugu byacu. Ibyo biganza nibyo biturwanira urugamba mu gihe twe twabaye ibigwari. Ibiganza by'abo dukunda nibyo bidukomera amashyi y'ijambo ryacu ritarimo icyizere. Ibyo biganza nibyo binyegeza umuriro igihe ubukonje bwadusatiriye. Ibyo biganza nibyo bisobanura ubushuti mu gihe ubuzima buba bwadusobaniye. Ibyo biganza nibyo birinda imigongo yacu mu gihe abanzi baba badusonga baduturutse inyuma. Ibyo biganza nibyo bihura n'ibyacu, bikongerera intege aho zari zacitse. Ibyo biganza nibyo bijya mu kirere biminura igicu kiba cyatwikiriye izuba ritari kutugeraho. Ariko ibyo biganza nibyo bibabaza umutima iyo biri gukura umuyaga mu mwanya wawo, biri kudusezera, bitubwira ko urugendo twagendanye rurangiriye aho. Iyo biri kwimura umuyaga bidusezera, biba bizana umwijima ndetse no kwiheba mu maso yacu, biba bitera umutima wacu gukonja. Inkuru ziri guhinduka amateka tutazongera guhobera na rimwe. Ubushyuhe twahawe n'ibyo biganza buba buri kuyongera mu bukonje. Mu mwanya nk'uwo tuba twicuza icyateye amaso yacu kureba. Uwo munsi aba ari imperuka iri kuzira imitima yacu. Kumvisha ubwonko ko buri gusezerwa n'ibyo biganza biba bigoye. Umutima uba uri kuzura ibikomere, biri kujojoba amaraso, igihe kiri kumira izuba, intege ziri gucikira mu kwiheba, amaso ari kubona umwijima uri gusatira inzozi zacu, amaboko aremererwa n'ishavu. Kuyazamura ngo dusezere biba bigoye. Intoki ntiziba ziri kunyeganyega, ziba zabaye ibiti. Ibiganza twizeye biba biri kudutenguha, wenda ari ukubera ibihe cyangwa amakosa yacu, ariko kwemera ko ibyo biganza bigiye kandi bitazagaruka kutuba hafi nk'uko byagendaga biba bigoye. Gusa iyo umuntu ageze mu gihe cyabyo biraba. Wabuza izuba kugera aho uri, ariko ntiwabuza ibyiza cyangwa ibibi kukugeraho. Nicaye muri icyo kibaya, Ntwara nguma hafi aranyomora. Ntwari yari umwanzi w'umuryango wacu. Ibiganza bye byari biri kunyomora nibyo byari byamaze bene wacu, biri kubicisha amacumu ndetse n'imyambi. Ibyo biganza byari ibiganza by'intwari ku butaka bw'Abaseka batigiza, ariko bikaba ibiganza by'ikigwari ku butaka bw'Abaryama. Ku mutima wanjye byari ibiganza by'umukunzi wanjye, umukunzi wambereye inzira inyobora imisozi yangose. Ntwari yamberaga amaso nkamubera amatwi, yambera umutima nkamubera amaraso. Nari narahiriwe kuko nari mfite inshuti ndetse ikaba n'umukunzi wanjye. Sinamubuze ibihe bingoye, naramwitabaje ntiyantererana. Yansobanuriye iby'ubuzima bwampishe n'ubwo urwango rwari mu mitima y'imiryango yacu. Urukundo rwiciriye inzira, rubiba urubuto ku rutare, rurarusukira, urwo rubuto ruramera. Ntwari yarangije kunyomora ibikomere natewe n'ibisiga, nuko avuza umwirongi arambwira ati: "Sinasangira nawe uburibwe buri ku mubiri wawe, ariko sinzagusiga kugeza ubwo buribwe bushize." Namufashe ikiganza mucira amarenga, amubwira nti: "Urakoze." Njye nawe twari dufite byinshi byo kuganira byerekeye urugamba imiryango yacu ihanganiyemo. Ntwari yari indwanyi ikomeye ku butaka bwabo, gusa urukundo yankundaga rwamuhinduye ikigwari, ata abandi ku rugamba aza kunshakisha. Nari nibye indwanyi ikomeye y'Abaseka batigiza. Nabikoze ntabishaka, byose biba kubera urukundo. Umubiri wari uri kuribwa, ariko nari nishimye kumva impumuro ya Ntwari iruhande rwanjye. Byajyanaga intege nkeya zanjye kure cyane. Ntwari ntiyari azi ko Kayigira atagihumeka umwuka w'abazima. Yaributse, nuko avuza umwirongi arambaza ati: "Kayigira ari hehe?" Kayigira na Gakuru bari inshuti zacu, ndetse nari narahaye isezerano umubyeyi wabo ko nzita ku bana be, nkababera nyina, nkaba aho atari kuba ari. Ariko nari nananiwe, aribwo bigitangira. Nasubije Ntwari mubwira iby'imyambi barashe Kayigire, yifatanya nanjye mu gahinda, ashyira mu gituza cye, avuza umwirongi mu gahinda kenshi arambwira atazaba intwari, nawe azibukwa mu muryango wanyu uko ibihe bizasimburana. Kwibukwa nibyo Abaryama bose baharaniraga. Ibyiza bakoze babikoze bazirikana ko bazibukwa, nabo bakaba intwari, ibigwi byabo bikaba amateka atazibagirana. Narakabakabye mfata Ntwari mu kiganza ndamukomeza, nuko mucira amarenga musaba ko yamfasha tukajya kuzana umurambo wa Kayigire, byibura nkawujyana ku butaka bwacu akaba ariho ashyingurwa. Ntwari yabanje kubyanga, ambwira ko abapfuye ari benshi ndetse ko urugamba rugikomeje, ku buryo umwanya wo gushaka imirambo utari wagera. Nakomeje kumwinginga aranga, yarazi ko iby'urugamba naramwumviye. N'ubundi sinari kubyishoboza kubera ko amaso yanjye ntiyabonaga. Ijoro ryarahumuye, injereri zisimbura inyoni, ziherekezwa no gutera k'umutima wa Ntwari. Ntwari yarananiwe, amajoro yarabaye abiri adasinzira, ari ku rugamba ahanganye na bene wacu. Yavugije umwirongi ambaza niba nshonje, mucira amarenga amuhakanira nari mpaze. Agahinda, igifu cyari cyuzuye ishavu, amarira yanjye yari yamaze inyota. Ntwari yirengagije umunaniro afite, avuze umwirongi arambwira ati: "Ngwino dushake umugezi wikureho ayo maraso." Nubwo ijoro risa umukara, ariko ritanga amahoro mu bihe by'urugamba. Nubwo abantu benshi baritinya, ariko ni ryiza, rizana gutuza. Nubwo izuba riba ryagiye ndetse n'ukwezi kutari hafi, ijoro rizana ibyiza mu bihe bibi. Abarwanyi baba baruhutse, bategereje inyoni ngo zongere kubabyutsa bambarire urugamba. Ntwari yamfashe ikiganza, tugenda tuganira, kuko mu ijoro umwirongi we wararangiraga, abaryama bashoboraga kumwumva badutera. Ntibari kumusiga amahoro nk'uko nanjye batari kunsiga amahoro. Nubwo ndi umwana wabo, ariko nari ndi kumwe n'umwanzi. Nateze numva aho amazi ari gusumira, ncira amarenga Ntwari, duhindura icyerekezo twerekeza ku mugezi. Ijoro riba rikonje kandi rituje. Nahoraga mfite amatsiko yo kuribonaho, kuko igihe cyose mama yabaga ari kuntoteza ambwira ko ndi ikivume, namwumvaga amanywa yose, nkamutega ijoro kuko ryatumaga aceceka akaruhuka, nanjye nkigungira mu buriri amatwi yanjye atuje. Nari inshuti y'ijoro, ku buryo numvaga inyoni nkumva urupfu ruransatiriye, mu gihe abahinzi n'abandi bakozi bari gushakisha babaga bishimiye umunsi. Njyewe agahinda karansanganiraga amanywa akambera umwanzi, kuko buri gicuku nabyutswaga na mama ambwira ko ndi ikivume ku muryango wacu. Izo zari inkuru ziri mu mateka yanjye, nubwo zahoraga zimbabaza, sinari kwanga mama. Ikiganza cya Ntwari cyagumanye n'icyanjye, nubwo ari we wari uri imbere, ni njye wari umuyoboye. Numva amajwi y'umugezi. Twageze ku mugezi, ubukonje ari bwinshi, ariko amahitamo ntayo nari mfite, nagombaga kwikorera isuka amaraso akamva ku mubiri. Ntwari yanyegereje umugezi, musaba kuba hafi yanjye kuko ubwoba bwari bwinshi. Nubwo urupfu rwahoraga iruhande rwanjye, nahoraga mfite ubwoba bw'uko rwantungura. Nikuye imyenda, ninjira mu mazi, ntangira gukora isuku. Ntwari yarari aho hafi nk'uko nabimusabye, ndetse yari yabinsezeranije.